ndetse n'ikindi kintu kinakomeye cyubakiye ku bwitange, Mm. yewe tumaze no gufata igihugu, ingabo z'u Rwanda ingabo za RPF zamaze igihe zidahembwa. Ibuka rimwe nagiye gusura mama mujyanira ibigori n'ibishyimbo kuko niyo twahembwa dutoze batiri sarara nabwo bakabigwa ari uko ugiye mu kibaya zovaraniga ikigo cya Gabiro kuko Gabiro yumvaga za Rukara, Karubamba, ugukomeza ujya Kayoza hafashwe, urumva hari kubakata ingofu no kubarasa. Byari byoroshye. Ubundi iyo Rwigema adapfa it would be successful. Ariko urumva iyo umuntu apfuye buri muntu abijyanye uko ashaka. To me ibyo yatekerezaga cy'ubuzima physical byarashobokaga n'imbaraga zari zihari. Ariko nyine yo komanda apfuye kuko uriya Rwigema ntabwo ari komanda usanzwe, yari a beloved commander. Mbese ushatse kubyumva ni nk'uko abarokore bafata Jesus, umwana w'Imana w'ikinege. Abantu benshi twese twari muri hisitiriya y'urukundo dukunda Rwigema, kandi ubona uko urugamba yari yararuteguye mu mezi nk'atandatu u Rwanda rwari kuba rwafashwe yataraswa. Yarumva mwavuga ngo yaruteguye nabi. Nicyo nangiye kubaza convention ubwo yari idea nziza ku nyeshyamba. Yari idea nziza kubera umubare w'abasirikare yari afite n'ibikoresho. Bari bangahe ugereranyije n'aba Habyarimana bari bafite support kuva kwa Mobutu n'abandi? Yari afite ingabo zigera no ku 100, kandi izo ngabo ziriya ziba ari nyinshi cyane zirakurasa, kuko yari afite nk'amabrigade 8-9 gusa, kandi bari abarwanyi barimo Bakayitare nubwo yamurindaga, ariko hari harimo abandi barwanyi bakomeye b'ibyatwa bazwi b'abakomanda bafite experience, bariya barwahama bano badodo bariya abantu bari bahari benshi b'abarwanyi. Kwemera ukava muri comfort urimo yose naho waba wiga Harvard Law School, ibyo byose ukabishyira hasi kubera inyungu z'igihugu, ugafata akarishino ko kanyagira. Abandi bacuruza, bandi bakora business bajya i Burayi, babasireye kwini birirwa baryoha, n'abasore namwe birirwa murongorwa. Umusirikare w'ingabo z'u Rwanda akaba aranyagirwa amanywa n'ijoro kugira ngo mwebwe mwenjoyinge bwa buryohe bw'igihugu muvuga. Icyo gishingiye ku gukunda igihugu no kwitangira igihugu. Yego mwongeye kwirwa n'amahoro y'Imana abakunzi ba National Radio Radio Diaspora Nyarwanda, ijwi rya Diaspora. Turi kumwe na Bob Mugabe. Mugabe uraho neza, urakomeye? How was the weekend, sir? Weekend ibisanzwe rega nta mazina ahinduka, ubuzima ari bwabo. That's good. Turi hano rero Kicukiro kuri Kaso, aho turi kuganirira ahantu hari nature nziza, hari n'ibintu byinshi bitandukanye. Wahashaka yahasimbukira. Mugabe, turi kuganira ku bintu byinshi, ahanini muri iyi minsi turi kuganira, turi kureba ku igihugu cyacu u Rwanda n'ibyakigize n'ibiri kukigira kugeza aho kigeze ubu ngubu. Ntabwo wavuga ibintu byagize igihugu cyacu ngo wirengagize igisirikare, kuko iyo urebye uburyo igisirikare kimeze ubona ko hari igikorwa gitandukanye. Reka tuganire kuri RDF gato nyakubahwa. Hari ikibazo? Nta kibazo. Hari iki gisirikare tubona
cy'u Rwanda RDF, ariko si k'igisirikare cy'igihugu cyahoze cyitwa, kuko cyera cyitwaga FAR. Tujyane muri uwo murongo, FAR yabayeho, kuri ubu hariho RDF, byagenze bite? fare ni force armée rwandaise, hari ingabo z'u Rwanda nyine. Igihe cya Habyarimana, igihe cya leta y'abatabazi, zari ingabo z'u Rwanda, kubera muri 1959 ndetse zijyana no muri 1962 habaye ikibazo cyo kwirukana abatutsi mu gihugu, barahunga, ariko ubutegetsi bukomezaho. Muri ubwo butegetsi bwari bufite ingabo zitwaga inzirabwoba, inzirabwoba zo kwa Kayibanda. Inzirabwoba oya, n'izi ngizi na FAR actually yitwaga inzirabwoba, nk'uko ingabo za PER, Armée Patriotique Rwandaise, zitwaga inkotanyi. Nk'uko ingabo z'umwami ngira ngo Musinga yohereje kurwana mu ntambara y'isi ya kabiri ngira ngo zitwaga Indubaruba. Nubwo zigenda zigira amazina y'inuza ya abrevation y'igifaransa, ariko hakabaho n'izina ry'ikinyarwanda. RDF idafite izina ry'ikinyarwanda, ariko ni ingabo z'u Rwanda. Igihe cya Habyarimana zitwaga ingabo z'u Rwanda nyine, FAR, inzirabwoba. Igihe cy'urupfu rwa Habyarimana, igihe cya Jenoside, igihe cyagejeje abanyarwanda bari barahuze za 59, amakimbirane ya 59, bishyize hamwe kuko bashakaga gutaha. Habyarimana akabyanga, kuvuga ngo ikirahuri cyaruzuye, bashyira umutwe w'ingabo wari uyoboye na General Major Fred Gisa Rwigema. Kuko benshi muri bo bashinze ingabo z'inkotanyi cyangwa se Armée Patriotique Rwandaise, abenshi bari bafite experience mu gisirikare cya Uganda, naho kubera ko bagombaga kurwana kugira ngo bagire survival, either political survival cyangwa se life isanzwe. Icyo gihe batera banyuze Kagitumba, bari bagezwe n'amashami n'abakomanda batandukanye, barimo ba Kayitare, benshi ba Karisuriso, barimo abantu benshi cyane babarwanye kandi kabuhare. Unfortunately Rwigema arapfa, agwa ku rugamba. Bisaba ko habaho tactical withdraw. Mu by'ukuri FAR iza gutsinda, inkotanyi zirongera zirigroupinga ziragaruka. Ariko urumva gutsinda gisirikare udatsinze igitekerezo cyangwa se impamvu y'urugamba, urugamba rongera rukagaruka. Habaho kongera kuzidonga no kugaruka, I mean reorganization no kugaruka. At this time banyura za Gatuna. Ariko sorry gato kukunyura mu byo uvuga, haciyemo igihe kingana gute muri withdrawing na reorganizing? Igihe kingana nk'umwaka, kuko ndibuka icyo gihe zari nko muri za 90 neza withdraw yabaye complete nko muri za 91 no mu kwezi k'umunani, kuko na Fred Ibingira yari yararashwe mu Kagera, ahungishirizwa Tanzania. Biba ngombwa ko bakadabonye sana bakamujya kumuvuza za Uganda kugera akagaruka ku rugamba. Hari abantu benshi icyo gihe muri uko gutsindwa, yari amaze gupfa Leta Fred Rwigema, amaze gupfa Bunyenyezi, amaze gupfa n'Abayingana.
ndetse n'abandi benshi, akabandi bakomeza kuba bakiriho kugeza Lyon no kongera kugaruka. Muri uko kugaruka ni nako kugaruka kwa Majoro Kagame avuye ku ishuri, araza afasha muri leadership, icyo gihe ari majoro ayobora ingabo. Noneho icyo Letfred yari yaratangije, kuko we gahunda ye kwari ukurwana conventional war, kandi afite gahunda y'uko convention bari war imeze cyane, aba ari intambara yo maso ku maso, mbese ni n'intambara nk'uko ingabo za leta zirwana, kandi ubona uko urugamba yari yararuteguye mu mezi nk'atanu atandatu, u Rwanda rwari kuba rwafashwe yataraswa. Jya numva bamwe bavuga ngo yaruteguye nabi. Nicyo nangiye kubaza, convention war ubwo yari idea nziza ku nyeshyamba? Yari idea nziza kubera umubare w'abasirikare yari afite n'ibikoresho. Bari bangahe ugereranyije n'aba Habyarimana bari bafite support kuva kwa Mobutu n'abandi? Yari afite ingabo zigera no ku 3,000, kandi izo ngabo ziburiya ziba ari nyinshi cyane zirakurasa, kuko yari afite nk'amabrigade 8-9 gusa, kandi bari abarwanyi barimo ba Kayitare nubwo yamurindaga, ariko hari harimo abandi barwanyi bakomeye b'ibyatwa bazwi b'abakomanda bafite experience, bariya ba Rwahama, bano ba Dodo, bariya abantu bari bahari benshi b'abarwanyi, kandi umuvuduko kubera ko ga withdraw y'abanyuma batangiye kubura bageze Kayonza, kandi icyo gihe yari atarashyira ukwezi, ari hagati y'ukwezi n'amezi abiri, ariko mu by'ukuri nka Gabiro kugira ngo bayirase, force zagombaga kwa advancinga, gahunda yabo yari yo kugenda birukanka bakubita buraho ibirindiro biri, kuko ari aho bakatingaga bakanyura mu ishyamba, nko kugera za Kayonza, force zanyuze Kayonza zakoze ikigo cya Gabiro, force ziri inyuma ziza kubafasha arizo zikubita Gabiro. Sayikuyemo icyo gihe Gabiro, ndumva force za mbere zakubise Gabiro zari zaturagara, General Turagara, zirakubitwa birananirana. Hari umugabo witwaga Bagire niwe waharwaye, ikirango niba yibyibuka neza hashize igihe, turagaragaza ko hari force zaho zovaraninga ikigo cya Gabiro, kuko Gabiro yumvaga za Rukara, Karubamba, ugukomeza ujya Kayonza hafashwe, urumva hari kubakata ingofu no kubarasa, byari byoroshye. Ubundi iyo Rwigema adapfa, it would be successful, ariko urumva iyo umuntu apfuye buri muntu abijyanye uko ashaka. To me, ibyo yatekerezaga cy'ubuzima fiziko byarashobokaga n'imbaraga zari zihari, ariko nyine yo komanda apfuye, kuko uriya Rwigema ntabwo yari komanda usanzwe, yari a beloved commander. Mbese ushatse kubyumva ni nk'uko abarokore bafata Jesus, umwana w'Imana w'ikinege. Abantu benshi twese twari muri historiya y'urukundo, dukunda Rwigema. So during his death, abari ku rugamba bamwe babihisha abasivili bari inyuma, iki bagira ngo na FARC itabimenye n'iki, ariko fede uriramenye. FARC yabimenye ite? FARC yamenye ite ko wari uyoboye ya intelligence, nose utekereza yose ko ari igisirikare, FARC ari igisirikare cya leta. Imihanda barayuzura barabyina ngo bafata n'imitumba bagiye kuyishingura, ngo bagiye gushyingura Rwigema.
izo ngabo hakozwe withdraw biro rya Boriyo na Uganda yafashijemo ukuntu Paul Kagame araza icyo gihe ari meja araza arongera atangira from scratch ariko noneho kubanza gutuma mobilization ikomeza gusubiza abantu ku rugamba no guhindura imirwanire kuko we yahise azana intambara y'ikinyeshyamba abasirikare bari mu Mutara bakorosinga binjira mu rugano rwo kwa Bishop kugeza aho batangira urugamba rwo kwa Bishop urugamba rwo kwa urugano okay ibyo byose bituma muri urwo rugano niyo Riyogo n'ibitero Shuma n'iki bituma RPA yiyubaka haba mu bikoresho haba mobilization ituruka mu bakada hasi n'amafaranga n'iki haba mu basirikare ubwinshi bw'abasirikare n'ibitero nakwita ko ari ibitero Shuma byo gukubita umwanya kumwereka ko ukiri president kumushakaho ibikoresho kugaba ibitero kumwihanangiriza gukora gute yewe kugeza igihe bagabye igitero cya Ruhengeri Bretinga gereza gufungura bari bafunze barafungura aza gukurikirwa na gahunda y'icyo twitaga agasantimetero santimetero was to try RPF kurwana yuko ibona ubutaka ivuga kuri control kuko urugano nubwo twari turimo ntabwo byavugaga yuko muri ako gasantimetero ndumva RDF ifite umushinga iriyo yagatuma ayo mateka yose habaho imirwano ifatika kugeza igihe cy'imishyikirano. Mbere yo kugera aho ngaho utubwiye ko His Excellency yaje ku rugamba ari meja hagati ya meja na Major General harimo amaranka nk'atatu cyangwa ane how yavuye kuri ranka ya meja akaba Major General ubunini bwa force RP yari imaze kubona igihe yari amaze mu ishyamba ndetse n'igihe cy'imishyikirano itangiye kuko yagombaga hari hamaze kuba created umwanya wa Minister wa Vice President kandi ugomba kuba occupied na RPF ikindi twagombaga kuvanga ingabo kugira ngo turinganize amapeti kuko igihe mbere y'uko ayo mapeti atangira abakomanda benshi bari bafite ipeti ryitwa komanda kuva senior komanda ariko muri urwo byo kuringaniza amapeti niho bamwe bagiye bazamurwa amapeti abandi bagahabwa amapeti kugira ngo ingabo zizavange kuko njya numva abantu bivugisha ngo RPA ngo yagiye mu mishyikirano n'uburyo ashaka kuzahirika ubutegetsi jewe si gutyo njya mbibona kuko kuringaniza amapeti kwigisha abantu inyigisho zari ziri mu basirikare byari ukwitegura kujya mu ngabo za leta kuvanga ingabo yewe n'abo banyapolitike bacu n'abakada Habyarimana yapfuye abantu bose bitegura kwinjira muri leta abagura udukoti abiga kugenda nk'umusirikare wa leta kuva mu kinyeshyamba ukaba ofisiye wa leta nabyo cyari ikindi kuko byasabaga kubyiga kureba uko tuzabana kumenya ubundi umuco wabo umeze ute nihe tuzahuriza in case ibintu bibaye bibi bizagenda bite
icyo gihe abanyapolitiki bo baga basaba za minisiteri z'urubyiruko, minisiteri hari ibintu byinshi byagaragazaga ko FPR iri serious cyane ku bintu by'imishyikirano. Hanyuma ubwo ndagira ngo urakoze no guhera aho ngaho uri kuduha background y'aho RPA iva kugira ngo turebe uko yabyaye RDF nuko yagiye yegera imbere mu myaka ikomeye kugeza n'uyu munsi turimo. Hari iyo ntambara yari yatangije, intambara y'agasantimetero ntiyatumye gufata ku murindi wa Nyagatare, aho bita za Mashaka muri Nyagatare, ahantu henshi. ubwo intambara y'agasantimetero ni strategy RPA yazanye kugira ngo ifate ubutaka, ishobore kuvuga iti twebwe wiyahiya mu gihugu turakontorora ahantu aha, nk'uko turi kubibona muri M23. so ubwo rero urumva iyo uri inyeshyamba udafite gukontorora nta n'ijambo ufite, ushobora kurasa ibyo ushaka byose ariko udafite ahantu uri. Noneho iyo kandi ahantu uri ugomba kugaragariza ingabo za leta ko aho muri murahafite kandi ntabwo muzahabatsinda. ako gasantimetero niko kasunikiye guverinoma ya Habyarimana mu mishyikirano cyane, kuko twari tumaze gufata ahantu henshi, igice kinini cy'Umutara ndetse na Byumba. Actually force zava kuko byageze igihe ko dusohoka mu rugano. nari nkubajije mu kanya itandukaniro hagati y'urugamba Excellency yatangije rwa kinyeshyamba n'urwo Rwigema yari yatangije ruri conventional war. Tandukaniro ntarivuze, ariko uriya yarwanaga Rwigema, leta Rwigema style yari yo kurwana ku gitugu, ibona nkubone tukagera i Kigali. Ubushobozi bwari buhari n'ingabo zihari n'umuvuduko uhari, kandi inzirabwoba zarirukanka, ibintu byari bicika. Inzirabwoba zari zifite ubwoba of course, kuko cyabaga ari ibitero kandi everybody was self mobilized, uburyo n'abasore bose n'abari mu ishuri batorokayo kugera igisirikare. It was a popular movement. It was everybody wanted to be a part of the revolution. Nayo mpamvu nyavuga ngo leta Habyarimana yabaye umuginga cyane kutemerera ko bataha. Buriya mu bintu bikomeye cyane byarapiye iwemerera abanyarwanda bari hanze ko bataha, ikibazo cyari koro. So wibuke ko muri musubira inyuma muri urwo rugano n'iki niho hatangiriye gahunda yo kuvuga ijwi rihabura, radiyo Muhabura, ijwi rihabura rya FPR. Strategy wari umbajije, umwe yarwanaga conventional nk'uko ingabo z'igihugu zirwana, ntabwo zihisha nta nubwo zigira ibiki. Icyo gihe mbere Meja Kagame, nyakubahwa perezida wa repubulika, icyo gihe ari Meja we yazanye tactique ya kinyeshyamba yo kugira ngo tujye kwihisha mu rugano, kugira ngo arusheho gukora reorganization, arusheho no kumenyana na force. kuki ataje akomeza conventional war yari imaze gukoreshwa? Ntabwo byari gushoboka kuko twari tumaze gutsindwa inyuma y'urupfu rwa Rwigema. Ibyo ni ibintu ushobora kwibaza utari wumbaza. Ntabwo yari gukomezanya conventional war kandi yaragombaga gukora reorg no kubaka structure nshyashya. Batayo zimwe akazisenya, izindi akagenda zivanga, akareba kugira ngo arebe ko abasirikare bamenyana kandi bashobora gukorana. Fast forward, nyuma y'uko urugamba rubaye, jenoside yarahagaritswe ndetse n'igihugu kirabohorwa, gahunda yari ukubohora igihugu. Nyuma ubwicanyi butangiye, hatangwa oda y'uko na jenoside igomba guhagarara. Ni ibihe bikorwa byabaye nyuma ya jenoside byakomeje kurwanwa na RPA byashepinze ishingwa rya RDF?
urugamba rw'inkotanyi rwari ruhagije gusa no guhagarika jenoside kugira ngo RPF ize guhinduka RDF. Ariko ntabwo gusa twafashe igihugu ngo intambara ihagarare, kuko aho ngaho havuyemo intambara ebyiri zikomeye. Havuyemo urugamba rwo ku ari iri mu bintu muri operasiyo yabo yo bitaga urugero rumwe, yari irimo n'abajenerali Rwarakabije n'abandi bashaka turi capture. Hagiramo n'indi ntambara ariyo izwi cyane ku izina intambara y'Abacengezi za 97-98. Hazamo n'indi ntambara ikomeye nayo ya Kongo yo gukuramo umuti wari inyuma y'izo nterahamwe. So iyo ntambara rero yatumye, ariko icyiza cyabaye ni uko cyane cyane mu ntambara ya Kongo hari hamaze kuba ikintu gikomeye cyane cyo kuvanga ingabo. Ufashe za zindi za fari z'inzirabwoba zatsinzwe, izemeye zinjije igisirikare zirakora. Iyo mu ntambara ya Kongo icyo nicyo cyadufashije cyane. hanyuma ubwo bakomeje kurwana bate? Bakomeje kuri gerirawo cyangwa barahinduye bavuze ntabwo barwana gorirawo uri ingabo ya leta, ntukaba umusivili cyane. Bashaka kumenya ibintu bya gisirikare urabaza nk'umusivili wa Tanzania. Marari igitabo cyitwa 25 years on cya RDF nuko bipinze cyerekanaga ko bakomeje kurwana gerirawo kugeza muri 2001 bashinze RDF. Oya. Bari bari kubeshya. Ibyo ngibyo bimwe ntabwo ari gutyo kuvuga ngo kurwana gorirawo, hariho RPA kurwana aze gorirawo ikageza ifata igihugu. Ariko icya kabiri hariho kurwana n'abacengezi. Buriya abacengezi nabo bari gorira. Uvuze ngo bakomeje kurwana gorirawo izigorira. Ariko igihugu cyakomeje kurindwa no gusigasirwa na RPA zikiri ingabo z'ishyaka FPR Inkotanyi. Kuko hari n'abantu benshi bahari muri RDF bambaye amapeti ya RPA. Noneho nka Meja uzi ipeti rya RPA ry'amajoro ko ryari ryiza, rya black ririmo akantu ka yellow cyiza cyane, uryambariraga kuri uniform ukabona kabisa urakeye. Kapiteni wa RPA noneho leta koroneri cyangwa koroneri ari biki byarabaheneka. hanyuma urumva ariko icyo ushaka kumbwira mu kuvanga ingabo byonyine, mu by'ukuri theoretically ibyari RPA byari bimaze kuba RDF, kuko icyageraga RPA kuyigira RDF nuko ibyari ingabo z'ishyaka zibi ingabo za leta. Ni ukuvuga ko mu gihe bafashe fari kandi nabo bari ku butegetsi bakakiba yari imaze kuba RDF, hari hasigaye gusa guhindura izina. Twarwanya intambara ya Kongo, hasigaye gusa guhindura izina. Ariko muri genda igira n'izo ntambara zose zirangiye yagiye uri RDF ni institution yagiye igira reforms zihoraho. bagiye bagira amavugurura atandukanye, amavugurura kandi n'imyitozo ikaze cyane. Uburyo RDF n'ubu ingabo za RDF na special force ya RDF ntabwo yitoreza mu Rwanda gusa, hariho n'ahandi ugeze bakajya kubatoreza mu butayu. Abandi bagiye babatoza intambara y'amazi. Ntabwo uzi icyahoze cyitwa marine ingabo za marine zabaga ntabwo zikibaho se. They are part of the special force. Kugenda wubaka amadivision, wubaka amabrigades, wubaka structure zikomeye, ariko ni ingabo toza ari ingabo zikomeye kandi ukazihereza n'imikorere. Hanyuma mu ntangiriro y'imyaka y'ibihumbi bibiri na rimwe noneho niba bati wait a minute, ntabwo dukomeza kugendera ku izina rya APR, turaba RDF. Niki cyaridinze to the creation of RDF bakavuga bati ntabwo dukomeza kwitwa ingabo z'ishyaka tubaye ingabo z'igihugu?
ntabwo gusa byagendaga nta nubwo gusa byagendaga n'igisirikare na politiki iriho kuko twiteguraga kuva mu nzibacyuho. iyi nzibacyuho yose yategetswe n'ingabo za rapiye. 2003 ije yagombaga gusanga twavuye mu nzibacyuho tugasohoka mu nzibacyuho twubaka igihugu. RPA yagombaga guhinduka ikaba RPF no kwigira professional army. 2003 amatora agiye kuba RPF. urumva ni transformation y'igihugu. ntabwo RPF yari ifite umurongo wayo, wari umurongo wa RPF, wari n'umurongo w'igihugu wo kuva mu nzibacyuho kugira ngo dutangire official government, tuve no kuyoborwa n'icyo twitaga itegeko nshinga, tugire igihugu kigira itegeko nshinga. urumva itegeko shingiro n'itegeko nshinga urumva bitandukanye. itegeko shingiro ryagizwe n'ibintu bitatu. igice kimwe cy'itegeko nshinga ry'igihe cya Habyarimana, igice kimwe kuko hari ibintu byinshi mu itegeko nshinga arabyitemberaga. icya kabiri yari amasezerano yawe. ikindi cya gatatu ryari itangazo rya FPR Inkotanyi. ibyo bitatu twarabihuzaga tukagira icyo twita itegeko nshinga. buriya na Habyarimana ajya kurahira kugira ngo azayobore inzibacyuho byabereye Kimironko, bariya mu nshinga amategeko, ntabwo yarahiriye ku itegeko nshinga. itegeko nshinga Habyarimana Bizimungu Habyarimana ayobora inzibacyuho nyuma ya ajya kuyobora inzibacyuho uzi ko twagombaga kuvanga n'abakada bacu baraje batita na ba Abdulkarim babariya korekishinga amategeko. hagombaga gushyiraho Habyarimana yagombaga kuba perezida, hakabaho n'umwanya wa visi perezida, hakabaho abanyapolitiki basangira imyanya mu nteko hamwe no muri kabineti nk'uko amasezerano yarusha biteganya. kandi nk'uko amasezerano yarusha arabiteganya. ntabwo rero yari kugorezinga itegeko nshinga ry'u Rwanda pase ryose iri kurahirira ku itegeko shingiro. yararahiye. ntabwo yari kurahira, yararahiye. na perezida Bizimungu yararahiriye, na perezida Paul Kagame yararahira. ryarahiriye ryavuyeho 2003 agiye itegeko nshinga amaze kuba referendum. hanyuma kuva 2001 nk'uko bivuze izo transformation zose zagendaga na transformation zirimo kubera aho cyari kiri kuva kikiri APR igisirikare gikomeye cyabashije guhagarika jenoside no kubohora igihugu kirwana intambara muri Congo ebyiri, ya mbere n'iya kabiri, nyuma nanone kiraza urumva n'ubundi fondasiyo irakomeye. icyo mbaza RDF dufite ubu ngubu ikomeye unyuze mu yihe nzira? ese ni ibiki byayifashije muri urwo rugendo rwose? ni gahunda yo gukunda igihugu no kwitangira, filozofi ya RPF yo kwitangira igihugu. gukunda igihugu, kwitangira igihugu, ndetse n'ikindi kintu kinakomeye cyubakiye ku bwitange. yewe tumaze no gufata igihugu, ingabo z'u Rwanda ingabo za RPF zamaze igihe zidahembwa. ibuka rimwe nagiye gusura mama mujyanira ibigori n'ibishyimbo kuko niyo twahembwa. ntuze bakiri sarara nabwo bakabigwa ari uko ugiye mu kibaya. ibyo byubakiye ku gukunda igihugu. kandi tunatangiye guhembwa ntabwo twabaga ngo muduhereze n'ibirara kuva twafata leta, kuko na leta twafashe bije yayo ya mbere yambaye finance na RPF nta mafaranga yari ahari mu gihugu. abantu bagiye b'inzirabwoba bagiye kugenda, leta y'abatabazi igenda yigewura ibintu byose kugeza n'amafaranga yo muri beneri.
cyashoboje RDF kwiyubaka kugeza aha n'ahandi izagera. Filozofi yo gukunda igihugu no kwitangira igihugu, kwemera ukava muri comfort urimo yose, naho waba wiga Harvard Law School, ibyo byose ukabishyira hasi kubera inyungu z'igihugu, ugafata akarishano ko kanyagira. Aba bandi bacuruza, ba bandi bakora business bajya i Burayi, babasireye kwini birirwa baryoha, n'abasore namwe birirwa murongorwa. Umusirikare w'ingabo z'u Rwanda akaba aranyagirwa amanywa n'ijoro kugira ngo mwebwe mwenjoyinge bwa buryohe bw'igihugu muvuga. Icyo gishingiye ku gukunda igihugu no kwitangira igihugu. hanyuma ya developinze noneho hite politiki yo gukemura ibibazo n'iby'ahandi. Iby'u Rwanda birakemutse, ariko dufite na gahunda yo gukemura iby'ahandi. Twarabibonye muri Central Africa, turabibona muri Cabo Delgado. Ariko urumva politiki ya RPA nta nubwo gusa yari ishingiye ku Rwanda gusa, kuko yari ishingiye ko jyewe mfite amahoro kuko wowe uyafite. Nimba njye mfite amahoro wowe utayafite, se ayo mahoro yanjye nta garanti afite. Cya kabiri, RDF yagiye iba strategically iba line muri Foreign Affairs Ministry, biba nko muri inkingi zihagarariye igihugu, ishobora no ku exporting, kandi byaradukoreye n'ubu bizakomeza bidukorera. Kandi aho zigiye zikagenda nyiri zihagarariye u Rwanda. Kandi ibyo byubakiye no muri politiki ya nyakubahwa Perezida Paul Kagame. U Rwanda ntabwo ari insina ngufi, mu mutwe we no ku bandi. N'icyo ureba iyi leta ukuntu bigaragaza, Rwanda is so bigger than DRC. Mu bitekerezo byacu u Rwanda ruruta Kongo inshuro zirenga 20. Muri realite igaragara, Kongo tuyirimo inshuro 89, ariko mu mitwe yacu Kongo turayiruta inshuro 80. Muga, reka tugane ku musozo, turebe ku birebana n'ibyakozwe. Urabitubwiye n'aho bigeze ubu ngubu turahabona, ariko u Rwanda ni igihugu kigihari, kigikora ukomeje kuri Kongo. Hari u Burundi, hari imitwe nka FDLR, hari n'abantu benshi bajugunya imijugujugu ku butegetsi bw'u Rwanda. Urabona aba ntabwo bazabona ibyo byo mwicare mwumva yuko ibyo kumva yuko u Rwanda ruzatekana rukagira amahoro atari n'umuntu, urugendo rutarimo gusitarana n'ubwo buryohe. Ni nabyo bituma inzego z'umutekano zitirara kandi ingabo z'u Rwanda zikomeza zikomeye. Buriya urabona Mozambique iriya twatabaye, Perezida Museveni na Fred Gisa Rwigema barahitoye n'aba Musiti batozwa n'ingabo za Frelimo. Akurumva rero ko zasubiye inyuma uburyo hasi inyeshyamba n'abaterariste bakabakubita. Twongera dusubirayo hahandi twari dukita ideologically, niba tugenda tugiye kubatabara. Generation yakagombye kuba abana cyangwa abuzukuru bakureba. Nanone ibyo byose bikabishingiye no kuri Pan-Africanism. Aho nabazaga, icyo nshaka icyo jyewe my point was RPF n'igisirikare cyose, RDF n'igisirikare cyose gishingiye ku kutirana no guhurura amaso n'amahugurwa menshi ahoraho n'ibikoresho no kujyana n'igihe. Ibyo kugira ngo bishoboke ni uko habonetse abafatanyabikorwa batandukanye mu byashoboje. Icyo nabazaga kuri icyo ngicyo nubwo ukisubije, ni uko ubushobozi bwa RDF buri bubuhe cyangwa buri bukomeze kubuhe mu myaka iri imbere, mu gihe hari abapatenazi bo mu burengerazuba bw'isi basigaye bavuga ukunda u Rwanda
no mu gihe n'abanzi bari gukomeza biyongera. ibyo bikomeza RDF ntabwo biseye. Gahunda ni yayindi, gukunda igihugu no kucyitangira at all cost, uburyo ubuzima bwawe naho byaba bisaba ubuzima bwawe uba witeguye kubutanga kubera igihugu. Igihugu is something big, na igihugu kirenze umuntu cyangwa abantu. Mugareka ngushimire. Murakoze cyane. Wakoze cyane uyu munsi. Reka n'abakunzi ba One Nation Radio tubashimire, reka duhure ubutaha.